subscribe. Or mining update. Reka tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza mwe mukurikiye channel yacu Or Mining Update. Kuri wowe wakoze subscribe ni iby'agaciro, kuba warakoze subscribe kuri iyi channel izajya iguha amakuru ya mining zitandukanye. Mwibutsa ko niba utari muri groupe ya Or Mining Update ya WhatsApp, jya muri link y'iyi video, jya muri description y'iyi video urabonamo link, ukandeho ujoining iyo groupe wowe ubashije kubona iyi video. Ndagushimiye cyane rero kandi wowe umaze gukora subscribe kano kanya. Iki tuzanye muri iyi video rero nkuko muri kubona turi muri dashboard murayibonera mwese, turi muri Cedar Bank. Haha, Cedar Bank rero murabizi ko mining yayo turayikomeje, ariko makuru yayo ya launch ari vuba. Rero hariho uburyo bwo gushyira kubikuza Cedar Bank zawe. Nubwo tutarabikuza, ariko hari uburyo wadinga Cedar Bank chain muri MetaMask cyangwa se Trust Wallet aho hantu hombi. Yes, nukuvuga ngo ugomba kuba ufitemo chain yamaze kugeramo ku bantu mwamaye ninza ama singomba kubisobanura cyane kuko murabizi uburyo kibabikora, uburyo chain birimo n'ukugira ngo uzabone n'ukora withdraw uzabone aho zijya cyangwa se ni ingi kofi ubwo ufunguye. Rero kuri wo gukoresha MetaMask cyangwa se gukoresha Trust Wallet, kurikira iyi video 5 kwa 5 kugira ngo umenye uburyo ki nuza se uburyo iri ya Cedar chain ishyirwa muri MetaMask. Mwibutsa ko ukurikiye iyi video ugomba kuburiedi kubikurikira 5 kwa 5 utuntu twose mbaratu bakusanyirije kugira ngo muturebe neza. Rero mbere yuko mvuga ibyo ngibyo, nuko murabizi ko baduhaye amahirwe yuko badubwiye yuko uku kwezi kwa 10 dushobora kuyibona ironchinze cyangwa se ni ironchingwe, byose birashoboka kuko murareba turi tariki 20 hafi n'eshatu, urumva igihe cyagiye niba tari na 7 igihe urumva cyagiye. Igihe rero kuba cyamaze kugenda ntago bivuze yuko bataronchinga niyo yarenzaho, ariko ikeza nuko Cedar Bank mbere na mbere mubwiye ngo uyu ni umushinga uri serious my friend. Wowe udafite mining ya Cedar Bank ukabura aho ngaho ukiri mu mandazi wibaza ibintu byinshi, sinzi byurimo rwose. Fungura account kuko amahirwa hari nuko niba niyo nkuru taru yizi yimenye nona mining ya Cedar Bank nago izigira ihagarara, niyo makuru hari. Yego, abantu benshi twarabivuze batangira kwibaza byinshi, batangira gutekereza ngo kwifite toto supplying, ngo toto supply nizarangira. Dore impamvu ugomba kumenya yuko Cedar Bank itazigera mining ya ihagarara vuba. Nago twavuze ko itazarangira, ahubwo tuvuga yuko izatinda kurangira. Impamvu rero ni iyi, bo basohoye toto supply ya miliyari imwe, I think n'igice kimwe, murabyumva neza. Iyo miliyari n'igice kimwe ni ukuvuga ngo yashira vuba ari uko Cedar Bank ifite abamembazi benshi. None abamembazi ntago ari benshi, kandi no kuba n'abahari kuba ari benshi ntago buri muntu wese yemerewe kwihiza ashoboye. Murabizi nk'abantu mu mining za P network, iyo ufite abantu cyangwa se nk'iyi biravu ku bantu bayimayininze, kubera abantu benshi bayigiyemo n'abantu benshi, umuntu akaba yemerewe kwinjiza nka coin nka 20 ku munsi, nka coin 30 ku munsi. Ibyo ni ibintu bituma coin za coin bayemereye abantu babo zishira vuba. Ariko iyi Cedar Bank umwihariko ifite nuko yo iguhe ebyiri ku munsi, bo barabikugenera waba winjije umurefo. Iyo winjije umurefo barakwihembera baguhereza Cedar 10, ndakeka ko kantu mukumva. Ariko ku mininga nkuko mubibona no kuri history hano n'ebyiri buri munsi nizijya zirenga, kereka iyo wimvise umuntu bakaguha 10 dore hano murabibona ko nimvise umuntu invitation reward. Naho ubundi ku mininga n'ebyiri ku munsi watumira abantu 100, ubwo ni coin barakwihera ku giti cyawe. Ariko nagara kuvuga ngo nzajya ninjeza wenda coin 5 ku munsi, 10 ku munsi. Rero ibyo bituma coin ni ukuvuga ngo z'ubwabo bazi managinga, ziba ziri managed, bakamenya ngo dufite abapioniya wenda ibihumbi, abamayina ibihumbi 10 cyangwa se na miliyoni buri muntu n'ebyiri. Ubwo niba ari ebyiri buri munsi, nawe ukoze imibare wumva izo kuri munsi zisohoka, zigenda zisohoka bitewe n'abantu umubare wazo. Nagaruka kuvuga ngo abantu batabaka active ngo ziragabanyuka ngo ibiki,
icyo kintu mucyumve niyo mpamvu mubona Sidra Bank izatinda. Kwebwe tudatinze rero kituzanye no kubikuza no gushyira MetaMask cyangwa se Sidra Chain muri MetaMask. Kurikira video 5 kwa 5 reka dufungure MetaMask kugira ngo uburi tayari wowe kubireba. Nicyo kintu kituzanye muri iyi video. Twatangiye dufungure MetaMask yacu nimubwira ko utuntu twose turi bukenerwe aya muhiya tuherepe uyu ndahabaye kugira ngo mufashe namba yangiri kuri WhatsApp. Urayisanga muri description y'iyi video, namba yanjye wamamagaraho iri muri description y'iyi video, link ya group aho urasanga buri kantu kose cyangwa se ibiri bukenerwa byose mu kwadinga Sidra Chain muri MetaMask urabisangamo hano. Yes, MetaMask yacu murabona ko yamaze gufunguka. Icyo dukora turaza hano kuri setting ku bantu kugira ngo mbereke inzira zifatika neza. Yes, icyo turakora tureta twiyizira hano kuri setting murahabona neza cyane. Murareba hariho utuntu twose baratwimuye, turaza kuri setting hano murahabona ku nguni. Ukurikire video 5 kwa 5 nyaboneka. Yes, murabona ko baduhereza hano ibintu byinshi, general security, advanced contact network n'ibindi. Turiyizira twebwe kuri aka kane network. Ndakeka muri ko kabona mwese, ndagira ngo video yikurikire step by step. Ikiza murarebe barahita bakwereka ibyo ufitemo, harimo za kwa chain ku bantu muyankaye mayininze za arbitrum zirimo n'ibindi byinshi. Twebwe kubera ko tugiye kwadingamo incyacya turakanda hano kuri add network. Ndakeka muri kwabona tubakande. Nitumara kwakanda murarebe haraza popular, haraza za zindi zo bemerera umuntu gushyiramo utiriwe wadinga, ako kuko twebwe ariyo dushaka kwishyiriramo. Murarebe biri kuri popular urimuruzane hano kuri custom network. Ndakeka muri kubona popular na custom network, urahimura ushyire kuri custom network. Ukimara gushyira kuri custom network rero murareba ko baduhaye uburyo turadingamo coin cyangwa se chain yacu. Ubwo rero turayadingamo ndifashisha hano chain yacu ibyifite iragenderaho, yaba amazina n'ibindi byose nk'uko hano mu bikubibona, yaba ari name, zinemu, URP, chain ID, simbo byose ndabifite. Nawe uri bukenere ndabiguha. Wowe uri muri groupe Hor Mining Update, nizere ko urahita ubibona ni ibintu byoroshye. Twagiye Sidra Chain name, murareba ko izina rya mbere name ni Sidra Chain. Ubwo tugiye kujyadingamo network name, murareba ko ari ibanza tugiye kwandikamo Sidra Chain. Ubwo ndakeka utuntu muri kudukurikira step by step. Sidra Chain, ndakeka muri kubibona neza cyane. Aha kabiri RPC cyangwa se UAR. Iyi RPC ndakeka mwese muri kuyibona, turayikorera copy, murayibona hano. Turukore copy ubundi tuyizanemo tuyipestingemo. Ndakeka muri kubibona neza cyane, tuyipestingemo. Yes. Chain ID, hano ibintu byose mbifite, murabona ko chain ID ngiyi hano nayo turayikopia cyangwa se tuyandukure 12, 13, 14. Ndakeka muri kubibona 12, 13, 14. Yes, ubwo ni gutyo yanditse, cyangwa se unayikora copy bitewe nuko ubishaka. Simbo, tugeze kuri simbo yacu. Simbo murareba uburyo yanditse ni KNR. Ndakeka muri kubibona KNR, KNR. Ndakeka muri kubibona neza cyane. Hagaseza block explorer cyangwa se UR. Iyi block explorer nayo irahabaye, tugende tuyifate, tuyizane tuyishyiremo, tuyikore copy, ubundi tuze tuyipestingemo. Tuyishyiremo paste. Yes, paste. Ndakeka muri kubibona ko utuntu twose twamaze kudushyiramo, yaba ari Sidra ni Sidra Chain nkuko muri kubibona. Yes, ni Sidra Chain nk'ibisanzwe. Murabona UR twayishyizemo, chain ID, simbo, yaba na explorer byose twabishyizemo. Rero wowe uri muri groupe Hor Mining Update cyangwa se ubonye video, usabwa kunyandikira, usabwa kunyandikira nka guhereza izi setting dukoresha kugira ngo dushyire MetaMask, dushyire Sidra Chain muri MetaMask. Uranyandikira inbox nambiri muri description y'iyi video nayo babwiye, nawe uje muri groupe ya WhatsApp Hor Mining Update, ho biraba birimo nta kibazo.
ubwo rero kurikira ubundi twebwe twikandire ad network kugira ngo turebe ko ijyamo ishobora no kwanga twikandire ad network kugira ngo turebe ko ijyamo nibutsa ko wukurikiye video nyaboneka utuntu bagira ngo nubereke step by step ndakeka muri kubibona ko yamaze kugeramo reka ngande got it yes nimara kuba got it nimara kuyitekinga murabizi ko ihitizamo murayibona neza cyane dore sidara chain yacu ngiyi hano hejuru ubu hariho balance zero ndakeka muri kubibona no kuvanga ubwo igisigaye no kuzakora withdraw withdraw no kuzajya nganda hano kuri kineri murayibona hano ubundi nkikandira receive yange hano ndakeka muri kuyibona receive ubundi nkahita nanga nkakora copy iyi address nkayihereza umuntu cyangwa se ushoboye gupscaninga nkamuhereza akikorera ibye agasoza deal rero ubu nibwo buryo wadingamo iyi sidara chain muri metamask yawe yaba na trust wallet ndumva inzira ari ingiyi ubwo rero nyaboneka gukurikira iyi video kugira ngo ubone izi setting nayo babwiye nyandikira kuri WhatsApp fata link muri description no muri description ndazishyiramo kugira ngo muzisangemo iyi video hose ziraba zirimo yaba ari muri link muri description y'iyi video haba ari muri WhatsApp unyandikiye ari kakarusho wowe jya muri groupe ya All Mining Update ya WhatsApp kugira ngo uje ubasha kubona update ku buryo bwose bushoboka 5 kwa 5 ndabashimiye cyane rero mwe mabashe gukurikira iyi video kora subscribe niba utarayikora kora like share comment ni ingenzi sharinga kuri bagenzi babuze bakoze mining ya Sidara Bank kugira ngo babashe nabo kwibonera inkuru nziza n'iyi ngiyi ibihe byiza rero kuri mwe mwese mwabashe gukurikira iyi video ni Samson tubana kuri channel All Mining Update ndetse no kuri WhatsApp group All Mining Update.